Ibyo wakikoza byose wagiye mu bapfumu, ntabwo bijya bimfata. Uzagenda ubaza ubaririza wa mbesire y'umukobwa, niba uri umukobwa, niba uri umukecuru, kigoryi. Reka mbwira. Ako se wa mukobwa, ko muntu umfata nkaho nakwibye, uranshaka iki? Ngo nkufata nkaho wanyibye, ahubwo birenze no kunyiba. Ideni nkurimo. Uno munsi ntabwo uri buncike, dore igihe namaze nkushaka narakubuze. Nakubajije ngo kuba nari bugucike no kuba umfashe nkaho nakwibye Urimo satani. ni ibintu bibiri bitandukanye. Ese ngufitiye ideni? Icyo ni icya mbere. Kabiri, ko mbona akamirije agahanga, ufite ikihe kibazo? Ikibazo cyo ni cyawe. Agahanga ndinda no kugakambiriza, ahubwo kabaye ariko kigize ko urabona nashaje se? Uba ushaje se, ibyo birandeba njyewe? Bitakureba se, uri umusore, ubwo si iyo ubona nshaje kandi uhari uba urimo kugira. Hanyuma se Imana yaremye njyewe ngo ngushake, cyangwa yarandemye ngo mpite mu wo nshaka? Aha niba Imana itarakuremye ngo ushake, uba yarakugize umukobwa nk'abandi. Ake ibaze aka kavamahanga, ngiye karyarugo enjeniyeri, nabaye umukobwa. Ni ukujya mera mu gitondo nanga buri kamwe ku muntu uwo ari we wese, umuyede, umufundi, uwo ari we wese mbonye, no yaba ari umusinzi muhasha, sinzapfana ubusugi bwanjye. Ubundi se kuba umukobwa wabikura ngo wari kujya utanga kamwe, ninde wari kujya ugahaka akemera? Hanyuma wowe kuba warabaye umukobwa bikumariye iki? Bimariye iki? Icyo bimariye ndakizi, gusa simuye nawe niba utari buncike. Kuba uri umukobwa no kuba nari bugucike nicyo bikumariye? Ubwo waba utandukaniye hehe nanjye? Wabama buri umwe wese witambukira. Reka ibyo tubiri, uremera ko tujyana cyangwa ntabwo ubyemera? Ninabyemera urangira iki? Ubwo se urumva aho uri buncike? Ahubwo byemere twigendere hakiri kare, si byo se? Ariko se ubundi iki kigo ko kitavuga? Kavugisha undi ibirenge wa mbesire. Ariko urabyemera? Toka iyo muza muhagira ku muntu wibabariye, muza mumutesha umutwe, muza mumwitobangishwa, uba wumva nta soni ufite. Njyewe uzagenda ubaze, nakubwiye ngo uzagenda ubaze, nta muntu n'umwe ujya umenyera, yaba umukobwa yaba umuhungu. Gasopo, ndakuyamye kongera kuntobanga. None se waje nkajya kuguha ku byo nahawe? Kuma ku byo waze, ndakubwiye ko ndi umusabirizi? Wari bwambone nsabirizi iwanyu? Reka mbwire ntuze we. Umva nkubwire wa gasore, njye ntabwo njya nyina nk'utugabo nka uremera ibyo nkubwiye cyangwa ntabwo ubyemera? Ntabyo nemera. Uremera ibyo nkubwiye cyangwa ntabyo wemera? Ntabyo nemera. Urabyemera cyangwa ntabwo? Ntabyo nemera. Urabyemera cyangwa ntabwo wemera? Ntabyo nemera. Urabyemera cyangwa ntabyo wemera? Ntabyo nemera. Ese kariya gacucu kambeshyera? Akahe? Ako kari mu mutima wawe. Ushobora kundekura nkitambukira cyangwa ibintu bibi bisoze? Kurekura ugatambuka ujya hehe? Nitahira, ideni nkurimo. Ariko tujyanye. Urashize. Yewe, sinjya njyana n'abakecuru. Umukecuru ninde wakagaba? Ni umuntu uri kuvuga ko ari bujyane nanjye. Nizere ko ari undi atari njyewe. Nizere ko ari wowe atari undi. Wasubiramo ibyo uvuze cyangwa wari wibeshye? Nari nibeshye, kubera ko naba mbeshye undi muntu ngo ni umukecuru kandi umukecuru amfasha. Nari ngaho genda. Kare kose se utandekure, njyewe barakubeshye. Niyo waba wagiye ukagura imiti ukisiga imiti, utuntu tw'imiti ntitujya tumfata. Njyewe nkivuka bahise bankubita ifondogo, urumva? Ibyo wakikoza byose wagiye mu bapfumu, ntabwo bijya bimfata. Uzagenda ubaza ubaririza wa mbesire y'umukobwa, niba uri umukobwa, niba uri umukecuru, kigoryi. Reka mbwire. Wanyana y'imbwa, ntuzongere kumenyera. Abashenzi sike. Shenzi. Aujourd'hui, aujourd'hui.